Ya muri kumwe n'umuhungu mukunda cyane bamwita gasafuriya kajerekani gasuperesi cyangwa se gafurusheti, bakamwita kibobo, uwo bakunda kwita kibobo. Ubu ngiye kubagezaho ubuhamya bwanjye bw'ukuntu nabayeho ndetse n'ukuntu nakuze ndetse n'ukuntu naje i Kigali. Reka dutangire ikiganiro gishobora kuza kuba cyamara isaha. Icyo kiganiro kigiye kwibanda ku buzima bwanjye. Amazina yanjye nitwa Habineza Jean Baptiste, nkaba naravutse mu 1990, mvukira ahahoze hitwa komine Kibirira mu ntara y'Iburengerazuba. Ndi umwana wa mbere mu muryango w'abana 5, akaba ari imfura y'iwacu. Ubwo natangira uburyo nabayeho nk'umwana usanzwe muri quartier, nabagaho bisanzwe nk'uko abandi bana babaho nta kibazo. Ubwo ubuzima bukomeza kuba gutyo, aho nziye kumenya ubwenge ntangira ishuri. Ndibuka ko natangiye ishuri mfite imyaka 9 mu wa mbere. Ndibuka ko nagiye kwiga afite urubaho n'itushi ndetse n'ikabutura badodaga mu maguru, babaga barakase ku mapantaro. Ariko ikintu cyatangaje ni uko naje gutaha iyo kabutura yacitse ndetse ntaha urubaho narutaye n'itushi narutaye. Papa arambwira ati, wa mwana nawe ushobora kujya kuba kwiga ari ubwa mbere uziga ibikoresho byose wabitaye, ntabyo nzongera kugurira. Kuko murabizi neza ko muri cya gihe kubona amafaranga byabaga ari ikibazo gikomeye. Minerivare yari inote y'ijana, hari inote yitwaga y'ijana bakunda yariho umudamu uhetse umwana bitaga Nyiraneza ahetse Rubaduka. Abantu bayizi ba kera nyine barabizi. Ubwo ubuzima bubaho ngaho, ntangira kuba nakwikoca nigurira imyenda, nkajya kwahira. Hari iminyerezi cyangwa se ishinge. Ishinge ni abantu bazi ishinge babaye mu cyaro nyine. Ishinge ibaho utuntu tumeze nk'iminyerezi bapfura cyangwa se bagaca kugira ngo bajye badukubuza imikubuzo. Iriya mikubuzo nanjye narayiciye. Agashaniko kamwe nakagurishaga amafaranga 5 y'icyo gihe. Yari amafaranga akomeye kuko ikiro cy'ibirayi wasangaga kigura amafaranga 15, 25. Ubwo rero kugira ngo byonyine uzabone kari agashaniko, wamaraga nk'iminsi 2 kugira ngo uzakagereho. Ubwo ubuzima bwabaye aho ngaho. Ndiga mu wa mbere, mba mu wa 30, wa 40, umwaka urashira, mu wa 2. Kuko na kiriya gihe uzi ko bimuriraga abantu gutyo. Ariko Imana yakomeje kubana nanjye, irandinda baranyimura nta kintu nzi. Njya mu mwaka wa 2, barangera mwaka wa 2 nawo biba gutyo nyine. Nabwo ndimuka njya mu wa 3. Ubwo nari maze kugira imyaka 12. Ku myaka 12 rero, ubwo niguriraga ikayi, nkimenyera umwenda, nkimenyera na minerivare y'ijana. Ubwo urumva ko natangiye guhiga nkiri mutoya. Iwacu ntabwo abantu bari aho ngaho nyine, no kujya ari ikibazo gikomeye cyane. Ariko nshima Imana ko yabanye nanjye ikandinda mu mibereho yose nabayemo. Imana yarandinze. Noneho naje gutangira noneho kujya njya mu masoko, nkajya gucuruza amasekeni.
hahandi bajyaga mu isoko urabona harimo abantu bahamagara ngo imyenda ibiri ni ijana ijana magana abiri magana atatu ngo tutabaye nzano kwa mukunda abantu imyambaro iragura makeya ebana ngikariso 25 isi ebana isutiye 15 ibyo byose narabikoze ebana kugira ngo mbashe kubona amafaranga ariko imana yonyine yo kabyara ebana imana yarandinze ingirira neza muri ubwo buzima bwose mbaho ngaho umwaka urashira ngira imyaka 10 n'ingahe 13 mba muri ubwo buzima ebana njyana no mu wa 4 noneho mva nari nagiye gufata n'amafaranga ishuri ndaryanga neza ishuri rirananira nibera uw'amaseke n'umwana w'isoko nkajya ndema naho ryaremye nk'abandi yundi 2,5 magana abiri tutabahenze imyambaro iragura make ndayicuruza karahava ye ndayicuruza ubundi imana bigeza neza ndetse n'ababyeyi bacu bakadufasha nyine kubyo byadanje bagahingira igitebo cy'ibijumba bagahingira isahani y'ibishyimbo ebana ubuzima bwari danje bwari bukomeye cyane ubwo imana itugirira neza umwaka urashira 15 iragera 16 mu mwaka wa 2004 ndibuka nayo ifite inkoko mpanga n'umutipe w'ishuri yanjye cyangwa se inshuti yanjye hagezweho umuhanzi bitaga Mr Nice Mr Nice yari umuhanzi wari ugezweho muri icyo gihe Mr Nice ndetse n'aba Alikiba wa Tanzania hakabaho n'undi mutipe w'umurundi ntabwo nibuka izina rye ariko icyo nzi cyo hariho umusani bamwitaga Mr Nice kabisa muri biriya Mr Nice yararirimbaga kabisa gusa ahantu twari tuzi twavugaga ngo Inyamirambo tuzi ko Inyamirambo bitewe n'abandi batika bajyaga baturuka iwacu twari tuzi ko Inyamirambo ariho hantu haba amafaranga by the way Nyamiryose ubwo twaraje twagurishije inkoko n'inkwavu twari dufite twamanuka tujya gutega walayi twinjira town tujya town ibaze kujya Kigali utazi weye shabyari umva kujya Kigali utazi ibaze mu iyo myaka noneho ibaze n'ubu yakiri ibirukira amashyamba ibisaba ari byose tambuka bagafata nk'igisamba ariko imana igira neza ubwo twaragiye tubatega hashira nk'amasanga paka Nyabugogo siri kabisa tuba tuyinjiyemo tutaza kubona mu modoka mu cyaro utabona mu modoka abantu beza batandukanye cyose twabajije umukobwa umwe tubamubaza se Inyamirambo ni ahita twereka ahantu duhita tuzamuka tujya Inyamirambo dusanze ndetse nta murumuna nta mukuru nta muvandimwe nta nshuti nta n'umuntu n'umwe twari tuzi mu murwa ariko turazamuka tujyaye Inyamiryose urumva Inyamiryose turaramenya tugamye turatarasa ibaze kuburi mu mujyi nta hantu uri burare nta nyoko naso wanyu nta n'umuvandimwe mu murwa waraye cyo koze imana ijyane ubwo nyiri isaha zarageze za nijoro tugangika hariya ku muhanda hafi n'isoko Kimisagara hari ikintu cy'igihuru tukigangikamo nijoro walayi mbega imibu urumva ikintu cyandaburije icyo gihe banyaye mu mutwe Nyamirambo ntabwo bajyamo umujyama yaje kwibeta nyine aje kwihagarika twitsibye mu byatsi n'indani umutipa nyara mu mutwe ushaka gusakuza ajya mu nshuku umuntu icyo gihe rero nari n'umurezi urumva nagenderaga ku mukoboyi wumva ko ubuzima bwari danje ubuzima bwari danje ubuzima twabubayemo buracya
turatarasa tugera ahantu twumva ngo ni mu Bijyogo bwa umusigiti, twumva ngo nihitwa mu Bijyogo, turakata tutazi aho turi kujya, turaza tuzamuka hariya, kubwo amahirwe tuba tugeze sehashika nabwo kugira ngo tuhamenye nuko twasomye tugasomana n'iriya hoteli yari imbere bakatubona ngo ni Serena, ibintu nk'ibyo. Ebana buriya nyine twabayeho ubwo buzima. Uwo munsi duhura n'umusekirite, wakoraga hariya imbere ya Serena, turamusaba nyine ngo aturangire akazi. Noneho atubaza aho turavuga ngo turara kwa mushiki wacu, atubwira ati mwe mugende ubundi ejo muzagaruke njye mbarangire akazi ko gucuruza ubunyobwa. Yabaza akazi ko gucuruza ubunyobwa kandi pandagari, ewana pandagari yarayoraga muri icyo gihe abana bagitagata, ewana ubwo kubwo ikintu cyabaye nyine twabwiye kwa mushiki wacu niho turara, we yaraje atubwira ati mugende mu gitondo muze kuzinduka kare kare saa 12 cyangwa saa 1 mwageze hano mbarangire job batujyane mu rugo. Twagendanye twari dufite aho turara sisha wapi, turagenda noneho hari ahantu ukase gutya ubura kujya mu Bijyogo, ahantu se hashikaye kontineri, ewana kontineri baba bafite urugo rw'ibyuma, turabaga sasa rero nta hantu turara munsi ya kontineri kugira ngo tubone uko tujya kwa musekirite, kandi hakurya harindaga abajepe agana haruguru umara kujya mu Kiyovu cy'abakire hariya kwa perezida. Noneho twavuga rero kugeramo munsi y'ikontineri, ebana badusaba imbaraga, ebana turarinda yabigeze mu mugoroba mu kabwibwi nko mu saa moya Kigali abantu baba bakigenda, tuza dukambakamba duturuka hajya mu Bijyogo, tugeze hafi na kontineri hano inyuma nyine y'urugi, turangije ebana tukambakamba tururira, tugeze hejuru dusimbuka amaguru n'amaboko bikora hasi, ebana nk'amapusi. Noneho abasirikare bahendaga babajepe baraje ngo mbega ibipusi we, ebana kandi mwana kandi ubwo ngubwo ni twebwe, ebana ni nkanjye Kibobo nari natakayemo n'abayipusi. Ubwo se iyo operasiyo twayita amapusi, ebana iyo operasiyo twayita amapusi cyangwa se ebana banyita Kibobo. Ubwo rero ubwo buzima bwose twabubayemo turaramo, ebana shabu kimibu yaturiye. Uwari umunsi wa kabiri nyine twinjira mu rugo, turagenda mu gitondo kare kare nko mu saa 9 n'igice gutyo, tubona batangiye gucya. Ubwo twaraye tugize gute dukane ducungana na batipe b'abasirikare hakurya, ebana hari harimo agahu, ebana ubundi turangije turongera tuvome kontineri dukambakamba twurira ibyuma nk'amapusi, twaje dusimbuka nk'amapusi. Turangije tubona twerekeza Bijyogo, turagenda dukambakamba mu gahu, tugeze hepfo tuhavuga twirukanga batipe baraturika baraseka baravuga ati mbega amapusi, wese ariya yari amapusi mani, ati si utwarinze itibaze wallahi nuko kandi bavuze ati utwarinze iki, ebana twacishe ni gutyo. Umunsi wa kabiri urangiye twikoza hirya duhita dukata wa muhanda uri munsi ya sehashika, dukata nyine tugeze tuzamukira ku muhanda wo hirya y'aho radiyo Rwanda yakoreraga, ubundi tubagaruka tuza hajya hino kuri sehashika nyine. Ebana musekirite twamuhasanga dutegereje, turagenda. Ubwo nta koga nta kugira gute, ibintu byari danje, byari bikomeye, ariko nyine hamwe Imana ni nziza, kandi Imana ni igitangaza. Yaturinda akazi tukabona, tujyana pe dusanga ari naho duha akazi, atubwira ati mwe muzajya mucuruza ubunyobwa n'abajyi mu mpereza. Ewana tureye amagi twayiraguraga amafaranga 300 y'icyo gihe, cyangwa se 180 byatewe n'uko yure cyangwa se aturi. Twubita igishoro n'ubunyobwa twaguranaga mu 600 ikiro,
ewana ubundi kabisa tuwacuruza byanagenda umujyi dutangira kujya tukata wumva twakangaga nimugoroba tukazirukana nawe tukaza tubucuruza cuza hasi yashika tukazenguka mu mujyi hirya ewana ibintu bigenda neza kabisa ewana nta kibazo nta n'ikibazo na kimwe rwose twenjoyinga nyine ubucuruzi nyine ubwo nyine turakomeza tubaho ngaho turakora tugira gute none hashize nk'icyumweru se cyangwa bibiri ebana pandaga itangira kujya ishaka twakatwirukanka nabi kameneka tugataha twahobye imayibobo zikabitwaka shangana abantu baje Kigali kera kabisa bakubitanye n'ikintu bitwa ubuzima ewana ubuzima ewana Kigali umuntu wageze muri Kigali ubu ngubu kabisa ntayenjoyinge wabo hari abana bakoze cyangwa se bakubiswe ewana nihatari ubwo nyine ubwo buzima tubamo nyine abona dutangiye guhomba arangije ngiye ko yakongera umwana bamwitaga bandusha n'imbaraga bandushaga imbaraga amayobozi kanyambura ewana nuko igihe kiza kugera kubw'amahirwe dukwita n'umutipe wari imbobi ikaze hariya mu mujyi w'iwacu turamenyana sasa rero ahita abwira imbobo zose arazibwira ati aba bana babiri none umwe uwo mutipe twari turi kumwe ba papa wabo bari bavindi bavuga ati aba babiri mugiye mugana nk'umuntu wabo bano azagira umuntu bakora wema twacuruje ubunyobwa ewana bajya bavuga ngo uhagaraye n'ingoravuma ako kanya kabisa natwe twari tuhagararirwa niwe tugacuruza ubunyobwa n'amagi turacuruza ewana y'ibyumweru nka bibiri twaracuruje nta muntu tuvuga nta sibyo pandagari wakwiye pandagana pandagari yari imeze nabi yari kabisa ubundi pandagari ewana kanyabunyobwa ari ndayo ewana mageragere ni hano hafi none igitakata urumva niko byari bimeze ubwoko buzima nyine turenjoyinga nk'icyumweru cyangwa bibiri ubundi ewana none kanyuma na nyuma none baratwara n'igishoro cyanjye baragitwara ndataha ewana ngeze mu rugo uko byagenze nyirari ko yakorera siko bibaho arangije ahubita ikindi gishoro bukeye nacyo baragitwara arambwira ati wowe rero kandi ugomba kujya usigarana wowe rero ugateka mugenzi wawe akageza agasanga watetse nawe ugasanga watetse ewana ntangira kwenjoyinga igikoni ewana bakajya si mubahwe ebana mujye mukora akazi kanyu mukubahe urumva ngenda bubaha iriya ni job kabisa mwebwe ebana mujye mutuza kandi ebana mukore job mwishimye urumva kuko ubuzima ntawamenya musaza nuko ebana job ndayitumika akamwite garafure cyangwa njye mwita garafure we arakomeza tumika job y'amagi n'ubunyobwa ubwo ngubwo tubaho ngaho nyine kabisa nyine we akajya agenda nyine agacuruza akavirisa bisanzwe ukwezi kwenda kuzura uzi ikintu cyabaye mva maze nk'icyumweru cyose ebana kuwa mbere bakayimwaka garuka nta n'icumi kwa kabiri kwa gatatu kwa kane ebana umunsi wa gatanu agarutse n'akiri araza arambwira ati mubana none boss aranyica iminsi itanu yose na verisi amubwira ko banyambuye none dore afite igishoro bakaba babitwaye n'akabasi pandagari yapakiye arangije arambwira ati muvandimwe I'm going home ewana ntumbazaho icyongereza yagitoga ngo I'm going home ngo ndatashye ibaze kuva mu mujyi mwana ugataha Ngororero n'amaguru ari n'ubwa mbere none utazaho ewana arangije abimbwiye nanjye yari imaze gufura ewana nkubita muri ya sashi batwagamo nyine abantu baga bavuye i Kigali y'umweru imeze gutya nk'agafu gusa ikintu nakoze yarabimbwiye nawe kandi ntabwo nasigara muvande nasigara ewana tuba twize gahunda noneho sasa amabwire story sha story none ubwo twiga gahunda arantwaye aho tujya gufata amandazi kuri butike kwa Murokore noneho ambwira ati we sasa rero ugiye kujya ufate ipaki ry'amandazi ya tuzakora impamba dore mfite amafaranga 100 hano 300 tuzayagura injugu
mpita nkata kwa murokore ndagenda nyine ntabwo bankubita ipaki y'amandazi ebyiri barazinkubita noneho ubwo nakoze bakimara kuyama ntabwo narebye ngo ndebe inyuma ko bandeba nahise gatanu muri rigori kubera ko twabaga hari Kimisagara haguye isoko mpita gatanu muri rigori babona ndirutse yewe we kubona nirutse rero baza baje kureba basanga ndimo ndarenga bana niko komera ati baratwibye bana banyiruka hari Kimisagara urumva banyirukaho izina banyirutseho buriya nahise kwiruka kabisa banyirukaho ndagenda ngo ahantu mu gipangu nziko nahita sote epfo nkahita mbacika ngeze basanga ni kirekire sinabona aho kurira bana barafashe bankubise icyo bita ingumi y'irindazi bankubise ingumi y'irindazi mbona numva ubwenge burabuze wallahi ariko sha Imana ni nziza kabisa uzi iyi mihanda hano hanze mwana yaradusweje imihanda hano hanze yaraducanze yaradukubita ubwo ngubwo baba baramfashe nyine tunayangumi y'indazi nayireba baramfashe bajyana mu gipangu twabaga tuko gahunda zimeze ubwo jyama wa mushuti wanjye cyangwa se wa mukarafure wanjye yanyitaruye agaragara na bari muri y'ubu ariko ntiyaza hafi yanjye kugira ngo batazi kumubona nawe ngeze mu gipangu hari umumama witwaga Dija twabanaga tumusaba ko ikibazo kimeze aje ababwira ati rero amandazi ya nyuma yabo bavandimwe aba bana nimubagumisha ahangaha ntabwo shebuja akabasanga narabica mubareke bigendere ubwo ubuzima nyine nuko bwatangiye bigenda gutyo ubwo ngubwo ni ukuvuga ngo baraturetse ariko ingumi y'indazi nazire n'ibiboko byinshi n'imigeri kabisa yo ku kibuno yo mu mutwe yo mu mbavu mana we mbega Kigali yaramenawe kabisa ubwo buzima sha tububamo gutyo ubwo buzima birarangira barandika ndagenda umve noneho tekinike yahise akora yahise akora tekinike ati tugomba kujya gute nanjye ngiye kujya ahantu dufata isukari atwayaga tujya kwifata hafi hino ruguru ya Nyabugogo ahantu hagana hejuru ku musozi ajyayo kabisa ngiye kugenda njyeyo ntake ibiro bibiri by'isukari ntake n'ibihumbi bibiri byibura ibihumbi bibiri turateka tujye Gitama tuzatureba agace iwacu imisozi iwacu tuzasiga tuzajya ajyayo akubita umutwe pe uranakunda ibiro bibiri by'isukari barimo bakuba amafaranga barayamenya bagahita amafaranga nayo apo turamanuka dufata na za tosaze tuwasa tuguramo injugu za tuwasa twanje tutagura ibicupa tuvomye amazi undi dukubita n'isukari nayo sukari turagenda ubundi turamanuka Nyabugogo tureba ahantu twicarira bigeze mu masaa 9 uriya muhanda ujya Ruhengeri wamaze kwambuka ikiraro ubona ko hari amazu hariya turageze hariya dusanga hari umwana uri kujya undi ku gihuru ndakashe atubonye barikanga baravuga ngo turabajura batwirukanye aho papa wari hariya witwaga ngo Haji twumva asohotse yirukanka ati n'ibiki bibaye ubwo ngubwo kumva uwo mukoboyi yari umukoboyi utuye aho ngaho nawe yarakwirira akana ko kabonye ibintu bikomeye k'agakobwa kaba karagutse by'amasigara aho ngaho ati n'abajura bawe banteye ahubwo asa baye bajura ahubwo ati avuga ati rwose mutubabarire twebwe twabuze aho turara ntabwo turi abajura aje avuga ati bareke muze hano babwire turagenda asanga ni twebwe avuga asaba abana ntabwo ari abajura nta nubwo izi ngizi ari imbogo aje ababwira ati rero bareke aba bana mubabarire atwereka ahantu twikubitira ingajyo hanze kwibaraza kuko ko icyagiye kwizera umuntu byari bigoye imana uzi kumara kangahe aje aratubwira ati ngaho uri mwicara hano mujya mu muhanda utagira icyo ibabaho ubundi mu gitondo nimba ibyo kuko mutayibwo mu gitondo mubyuke mugende tukubita ingange aho ngaho ubundi mu gitondo
tubyuka twambuka umuhanda tarasiporo ni erigitse, twagiye n'amaguru kuva mu gitondo saa 12, saa 9 twari tugeze Igitarama ku muhanda ugabanya Ngororero na Kibuye. Abyumvishe saa 9 twikuki tarasiporo ni erigitse, igiporezo cyacu ni isukari n'amazi. Muvandi, isukari we ni ingenzi, isukari ni ingenzi. Isukari yubahwe kandi Imana yo mu ijuru yubahwe kandi yumve ko nyishimye aho yagejeje ikora. Ubwo ubuzima nyine twagomeje kububamo nyine ubuzima bugenda bugomeza guhinduka nyine nuko nyine ubuzima burendereye nyine. Ubwo ubuzima bugomeza kutuzunguza, ubuzima buratuzunguza, ubuzima buratuzunguza nyabyo, ubuzima buratuzunguza kabisa. Noneho tugeze Igitarama nibwo noneho sasa byagenze. Ubwo twageze Igitarama nyine ubuzima nyine buratuzunguza ubuzima bwaratuzunguje, ubuzima buratuzunguza. Bumva ubuzima ubwo munsi rero ikintu cyabaye tugira gucya tuba saa 9 twicara aho ngaho tuvuga ati ahasigaye tuzagenda n'amaguru. Turangije sorry tubona hano turaza kugangika. None tubonye ahantu turi buze kugangika, uko ikintu cyabaye ni iki? Reka tujye kuhagangika. None badukubita ikintu bisa amabuye, uturabajura mana we, bakubise urutare cyangwa genda nk'urubombe rw'inyuma yanjye ubwo rutare rumufata banarapfuye. Ariko Imana yo mu ijuru, Imana ishobora byose, ihabwa icyubahiro kuko yaturinze, kuko yadukomeje. Hari indirimbo ivuga ngo turi ku mugongo w'Imana, turi ku mugongo w'Imana, ngiyaduhetse ku mugongo wayo, ntacyo tuzaba nta nubwo tuzagwa, ntituzakorwa n'isoni. Mana ni nziza. Ubwo tuba muri ubwo buzima nyine tuhagera turi bahandi hantu nyine tugangika ku ibaraza hafi hari Igitarama. Nabo ariko tuzi ko Igitarama usibye ko twari twabonye icyapa. None tubona abantu, umugabo n'umukobwa badunyuraho badusuhuza tugangitsaho. Banje batuvuga ati twababwira ni byiza ko muri hasi. Twababwira ati twabuze ahantu ducumbika nyine twicaye hano. Twababwira se mwajya kuducumbika hafi, natwe twabuze aho ducumbika, nuko baragenda badusigaho. Turagangika. Naranisinziraga ajya amaboko akibera aho ngaho mu komando yirebe. Aje arankomanga bigeze nko mu saa 9 saa 10 abantu batangiye kugenda. Tarasiporo ni erigitse. Dukubita umuhanda.
umuhanda turawugenda amakorosi ava Gitarama ajya Ngororero turayakata mu muhanda wa kaburimbo. N'ababeshye twarayakase kuko amahirwe tubona Nyabarongo iriya yo hasi ku Cyobo, aho twari twazikaye iwacu turayibonye turavuga ati twatashe iwacu Ingurugunzu kwa Ngagisha. Transport igize isaa 9 zindi z'undi munsi twari tugeze iwacu Ingurugunzu kwa Ngagi. Ubwo umva twarahageze abantu batubuyura umva agasuka kari karahindutse kuko twari twavuye mu cyaro gusa ntago ko twari tubizi. Ubwo nta kintu twari twaraje n'amago tumaze iminsi bitutoga, ariko mbere ko tujya kugera mu rugo twabanje kunyura ahantu mwana twitera utuzi nyine twitera utuzi ahantu abantu bajyaga kogera nyine.